asesekaye itsinda rya mbere rigizwe n'ababyeyi beza batwereka ko umutetsi Nzabonitegeka Aimable ari abasusurutsa ruhimbi, ari abatereka amata, inkongoro nziza, baratwifuriza amata. Ugeze kwa Nzabonitegeka agomba kunywa amata n'inkongoro abana banyweyeho ntibagira igwingira. Abakobwa bakura neza, abasore bakura neza, bahasesekaye baje. Ndabonamo abakobwa beza, ababyeyi beza, nkabonamo n'abasore b'abajepe barinzwe umwari menshi. Tera intambwe, Nyirarukundo seruka mu gitaramo imfura zateranye. Ababyeyi akubwira amakuru y'umuryango, akubwira ibyabereye hano, dore ko utunguwe no kubona imbaga ingana gutya. Nubwo nawe wegera umubyeyi Nyirarukundo, wegera umubyeyi Manirakiza Emmanuel, uhagarara aho ngaho akubwira ibyashya. Umubyeyi mwiza, dore Nyirarukundo yahageze. Nyamuna buzukuru ba Dawidi mu uwo muryango we muwuziritse gatoya muwuranzike mu mwanya turi busubukure. Turakomeza. Uraho neza. Sawa kumwe. Ese. Fura zose. Abone izifura zose igitaramo gusanze mu gitaramo. Nari mbizi kuri kumwe bagenda baguya bakuganiriza kandi bakungura inama n'ubwenge muri wa muco wacu wa Kinyarwanda. Ikiduteranirije aha ngaha rero n'umugabo Gatsinzi Anastase, uramuzi? Gatsinzi rero Anastase yatuye ibibindi byinshi, umusatsi ugera ubwo upfuye. Urabizi ko uri umwana wacu dukunda, uri imfura yacu dukunda, ariko nyuma yo gutura ibyo bibindi byose bagatanga n'ibindi byose bigenwa n'umuryango, twagutanze da twagutanze umusaza Gatsinzi ko yakudusabye umuryango we. Umuryango mwashimiye uyu mwari, aramutse abyanze nyamuna twarimura tugatanga ibyo abandi ariko arabyemeye. Gatsinzi rero unyemerere ugejuru umugeni wadusabye hanyuma mu gushyikirize. Ndabizi uracyabasha kureba nta birori. Ahasigaye rero Nyirarukundo n'uyu nguyu, ubwasigaye wirwanira. N'uyu banyamuryango mutanga amashyi n'impundu. Ndamwishimiye, muramwishimiye. Ubwo rero nimvuga ngo wirwaneho, ntugire ngo urabona aba bantu ntabwo bari hano kubw'ubusa. Urabona abagabo b'ibitsikira bafite, ndababona. Ubwo wirwaneho rero uramukira. Shaka ugera hino mwana wawe. Ariko bambwiye ko uri umugabo wujuje ibyangombwa niwe waguharira. Muharire rwose uwo mukino nawe awukine.
Imana ati abajepe bakoze umurimo mwiza barandindira bahaye ubutumwa bwo kubashimira kandi ubwo ubutumwa nanditsemo buratuma mumpa Beata mwarakoze kumurinda neza ngaho abahungu ko mwakiriye impano zanyu se ngaho nimusubireyo mugende nyamuna kubitemo mu mbuga shawe nyinshi hari iki kibura kandi neza ko ruswa bayibonye kandi baracyamarika ubutumwa mwabwakiriye dufite icyaka bashakiwe gufasa nyamuneka mwahaze basore muri hafi ya Shyaka nyamuna ni mu mutabari ngo nyamuna mwamutabari Shyaka rwose amaturo ngo baracyakeneye aba bahungu benshi ngo baracyakeneye amaturo amaturo mwabahungu keretse ari akamunani mushaka mutange Shyaka ariko nawe turagushimiye ko wemeye kutubera muramu wacu kandi turabona uri muramu wacu mwiza Imana ibahe umugisha nimumurekure yagiye mwamutanze n'umuryango wamutanze reka ntabwo byoroha basaza barimo kuvuga ngo yajyaga adutekera akawunga ati none turamutanze nta kundi Shyaka ry'Imana ati ni weho mbese ati nta wundi nigeze nandika impeta mubwira ko mukunda ati ndasunda mu bakobwa bose urabaruta ariko ndashaka ko rwose Betty yishima akanezerwa Betty iyo mbere wumvishe umuntu kwandika impeta reka dushimire Shyaka ndetse n'umwana wacu ati ndakwegukanye mu bakobwa bose uzi ko disi Shyaka atangiye kunezerwa wa musonga utangiye kugabanyuka muri rwa rubavu Imana imuhe umugisha nawe rero uko mwabiteguye turashaka ko Shyaka ati ngomba kujya gushimira umubyeyi wibarutse ubasumba bose ubahiga ati rero abagaragu bantu baje ubutumwa bwo guha ababyeyi bandi hafi kugira ngo rero aba bakameramani babone uko bafata amashusho ababyeyi beza mu cyubahiro tubagomba ntabwo tububahutse batera intambwe musanganira abana hano niho tubona imbuga nziza ikwiriye kugira ngo n'abanyamakuru b'umwuga baze kubona uko bafata amafoto bashyira kuri Instagram za WhatsApp ndetse na za YouTube channel dore ko ngo nta foto nta cyabaye nimwigire hafi babyeyi abana babashimiye umubyeyi nzabona itegeka Aimable Imana yategetse byakunze ngwino uhabwa ishimwe ry'umubyeyi ngwino ushimirwe ngwino ushimirwe atura umukwe ukwiriye umuryango amushenge Betty mu masonza menshi za emosiyo ziramufashe ati papa oya mureke ati papa ati ni wa munsi Imana yavuze ko nzakwereka ibirori ati wandeze neza mubyeyi umukobwa utagira amasonza utagira emosiyo ubanza ari umwari mwiza Shyaka we rero ni umwari mwiza yego Shyaka
ry'Imana ati ihore umukunzi mwiza ufite impano y'umubyeyi ayegereza ishyaka ashimire umugenzi wa Nitegeka abanze bazane ishimwe rya muzehe kandi ishyaka ry'Imana urambabarire ntuze gukora mu ruhanga rw'umusaza uze kureka Beti yagufashe amushyikirize Beti yegera umubyeyi mbega byiza mbega byiza mbega byiza mbega byiza ntabwo itegeko ati mbega kubyara ati Imana ishimwe ntihabwe icyubahiro nahaye Imana icyubahiro ko muhereze Imana icyubahiro ati kubyara ni byiza reka banze bagushyikirize n'ishyimbo mubyeyi ati kandi binyerereye ati turabona intege zimaze kubineja ntuzanyerere iyishyimbo izakuramire ati iyishyimbo izakuramire tugera ahanyerere ati kandi ngo ni rwose mwakwakiriye ishimwe ryanza Nitegeka mugashimira Imana ko yego Imana ibahe umugisha abatelefoni mu ngo barimo umubyeyi ati nanjye ndashaka ndabwira nzabona Nitegeka nawe Imana wateguriye abana yo kubashimira reka akurikireho umukecuru nawe bamushimire Aimable ati ubutumwa nandikiye abana mbanze ndutunganye neza nibyo rwose ati mbese uraho mama kuriya rero Beti reka yitonde ni mu gihe isuku igira isano yitonda nka mama wamubyaye ati reka tukwambike urugori mubyeyi uzamurwe mu ntera itazataranye amakamba yongera amapeti yongere mu yandi nta mubyeyi upfa guhabwa iri kamba keretse witwaye neza mubyeyi ibyo ni byo Imana yagusezeranije tuzaguha ibirori ku manywa y'ihangu akakira n'agaseke kuzuye amahoro agaseke kakwifuriza ibyiza abanyamakuru nabo barahari n'abataraba umwuga baje barashaka gufata aya makuru erega mayi mureke dushimire Imana itumye umubyeyi ahabwa aya makamba nyamuna dushimire Imana tuye amashyi n'impundu umugurize nawe azatwishyura abantu batelefoni mudufashe bakwandikiye muri abadozi ko twanditse ubutumwa bwo kubashimira Imana ibahe umugisha mwinshi Imana mutange akayira nyamuna mwa abanyamakuru mugabanyuke mutange inzira reka tubwire abavukana n'abavukana na Beata nabo bigire hafi bashimirwe Mariyizi abavukana na Beti nyamuna mwigire hafi muhabwe impano mwategura abavukana ni barumuna be muze mwateguriwe impano yo gushimirwa kameramani yifate Beata ntazayibure muri alubumu atabonye barumuna be n'abasaza be yababara
uyu munsi yabageneye impano ngo murayihurizaho nk'abanyamuryango, emosiyo zirabafashe disi, mwihangane ntiyakagomba kugenda. Batese nimuzongera kudukorera ukawunga akaduha n'amata, mwihangane mwihangane. Shani banze mube karume murebe hano, kameramani we wihanganye. Reka ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, mwihangane mama mwihangane. Sha zitweretse ko buriya Beata yari umunyamumaro. Shyaka ry'Imana mwihangane, sha mwihangane uyu mukunda amashenge wewe. Yo biba bya bindi bya Rebeka n'abatandukanye na basaza be ngo begamanye amajosi bararira. Mwihangane Petero mwihangane. Yakamye mu marira arimo ibyishimo byinshi ati nta kundi, nyamuna Marina uratubere hafi. Reka dusabe Beata yihangane ikomera. Turasaba umukecuru wa Shyaka ry'Imana nyirakuru uzi uwo mukezi umubyeyi aba ari hafi y'umubyeyi nyirakuru wa Shyaka ry'Imana yamugeza hafi. Ntabwo ari ukumubahuka, ahubwo hano niho twabonye habera heza. Umusindagiza uwo mubyeyi ahabwa ishimwe, ashimirwe mu gitaramo gikuru byateranye. Ngwino mubyeyi mwiza, ngwino mubyeyi, ngwino mubyeyi mwiza, ngwino ameze nka Simiyoni wavuze ngo ntabwo nzapfa nabonye iby'umwami Imana yasezeranije. Mubyeyi ntugasitare, ngwino mubyeyi mu byishimo byinshi ati yoyoyo, ati Imana ishimwe ko yandindirije kubona ibyiza by'abana. Ati nuko shati nawe nari kujya nabonye umukazana. Ati turakwishimiye, ati yo arimo ati gira inka n'abana, arimo kumwatura umugisha wa kibyeyi. Mubyeyi mwiza, uyu ni umunsi Imana yakugeneye ngo uhabwe amashimwe. Abafitiye impano y'uyu mubyeyi mwegere hafi. Reka nguberewe no gutega urugori mubyeyi, bakwambika urugori, ni amakamba ajya mu yandi. Agomba kujyamo n'iri kamba ry'uyu munsi. Nyamuna duhe Imana amashyi, yarinze uyu mubyeyi akabona amashimwe. Tuyihe amashyi y'Imana yamurinze. Yego mubyeyi, seka mubyeyi, nuko rwose. Uyu mubyeyi nawe ni umudosikomu, ntimumurebe ntimugire ngo ni uwa kera, oya ari apudeti rwose. Umubyeyi ndamushimiye. Reka baguhe n'igiseke mubyeyi. Yego reka bagushimire mubyeyi. Amashimwe najya mu yanjye, murakoze cyane. Murakoze cyane. Thank you.
umukecuru yishimye ati nuko bana banjye ati nuko bana banjye sega byiza murakoze cyane munyemerere tuyibukire turebe ababyeyi intambwe musanga abana kugira ngo babahe impano zo kubashimira umubyeyi wabyaye ishyaka ry'Imana uyu ni umunsi Imana yakugeneye wo kwishimiramo ni umunsi Imana yavuze ko izaguha ibirori ikaguha ibyishimo yo nuko byiza ati Imana ishimwe ati utuzaniye umukazana mwiza ati turakwishimiye umukobwa mwiza umukecuru nawe mu byishimo byinshi ati nuko warakoze gukunda umwana wanjye ati Yesu aguhe umugisha ufite impano y'umusaza ayigeze hafi n'ingofero yego ishyaka ry'Imana mwegere umubyeyi umusanganize ibyiza bati tuzakurinda izuba nta zuba rizakwica yego mureba uwo munyamakuru wabigize umwuga kugira ngo afate ayo makuru neza reka mbanze nyitunganye ingofero nziza itatse ikirabyo cyiza ati mubyeyi uri uw'umumaro mu buzima bwacu ati niwe dukesha ibi byiza niwe dukesha ibi birori waduhaye uburere bwiza ati izuba ntirizakwice turahari rwose yego ati turahari ntacyo uzatuburana urakoze cyane bati kandi iyi nshyimbo nziza bati intege zibaye nkeya turahari rwose ntabwo zigera unanirwa duhari reka umubyeyi ahindukire ndabona uyu mubyeyi arishimye ahindukire arebe umuryango twakira amashimwe duha Imana amashyi utumye agabana ku mugaragaro Imana ishimwe cyane reka turarike ufite impano y'umubyeyi ndavuga umubyeyi wabyaye ishyaka uyu munsi ni ibyishimo Imana ikugororeye mubyeyi Imana iguhaye ibyiza ati mubyeyi tega urugori igihe igise cyakuryaga ubyara shyaka ati Imana ishimwe nanjye ndaje kugira ngo njye gushimira ati wambyariye umugabo mwiza ndetse ati nazanye igiseke kirimo amashimwe ati iki giseke cy'amashimwe ati nzakubera umukazana w'amahoro nzanye amahoro mu muryango ndetse Imana iguhe umugisha reka twemerere nanone abana bavukana ndetse na shyaka bigire hafi maze bahabwe amashimwe ariko ababyeyi nabo bati reka dushimire abana twanditse bati you are welcome bati n'ikaze umuryango wacu turakwishimiye bati ni ubutumwa bwo kwifuriza ikaze urakoze cyane uyu mubyeyi ari smart twemerera abavandimwe na shyaka bigire hafi bashyikirizwa impano bateguriwe n'abakobwa beza ndetse n'abasore beza abana bari mu rugwiro rwinshi
n'abana beza barimo kubwira Betty bati tuzaba mutoni mu muryango, bati rwose humura tuzakumara irungu. rero utwana tumwongora turakwishimiye, nabaramuwe ati turakwishimiye umuryango, ntawe uzakuvuga duhari. rero mwagenewe impano yo kubashimira. Betty nawe ati iyi mpano ndayibahaye muzahore munzirikana. Imana ibahe umugisha. Yego rero nkamwe mugabanye iyo mpano yanyu muyishyire hejuru turebe natwe tubashimire iyo mpano mugabanye. Reka dushimire Imana itumye bagabana, ko mudahaye Imana amashyi mwarambiwe. Imana ishimwe baragabanye, dushimire Imana ibabashije kugabana. namwe mwanditse ubutumwa se? nabo banditse ubutumwa bwo guha ikaze Betty. ni abahanga bo baranize, buriya bashyizemo n'icyongereza bati rwose uze turakwishimiye, ati turagukunda cyane. Imana ibahe umugisha mwinshi. Murakoze cyane, nimutwemerere. Murakoze cyane, reka turarike kaka nyirakuru, ubwo ni nyirakuru ubyara Betty igere hafi ahabwa impano, ashimirwe. Umubyeyi mwiza arimo aseruka, mwahaye Imana amashyi yamurinze, ikaba imugejeje uyu munsi ndabona ibirori. Muhe Imana amashyi yamurinze, umubyeyi mwiza. Murebe umubyeyi, muhindukire murebe umubyeyi, ahabwa ishimwe. yo tega byiza ati yo. Murakoze cyane. Umukecuru haragira ngo abanze bashimire ta. Yego rwose, sego umubyeyi mwiza. Reba hano mubyeyi, reba hano mubyeyi mwiza.